Kera habayeho umugabo kitwa Ngunda. Uwo mugabo yari icyago, yari ishyano, yari igisahirano. Uko yaryaga ni nako yahingaga. Yahingaga Rubona yose agakubitaho na Musasu. Iyo niyo yari isambu ye. Ndetse ngo imisozi y'u Rwanda ni amabimba Ngunda yashingaga. Uwo mugabo yari afite imirima ku Nyundo ya Bugoyi. Arakunyarukira ashaka umugore akaba umukobwa wa Gacumu. Arongera ashaka undi akaba umukobwa wa Mirenge ku Ntenyo. Ashakirayo n'abandi 4 bose bashyika 6. Ukuntu yaryaga nta mugore umwe wajyaga kumubomba. Umunsi umwe Ngunda aribwira ati ngiye kwa data bukwe kumuha umubyizi. Ngunda arakugendera no ku Ntenyo abwira kwa sebukwe ati munkwikirire amasuka 50 njye kubaha umubyizi. Kwa sebukwe bakaba abakungu, amasuka barayakwikira barayamuha ajya guhinga. Atangira mu Rugondo ahinga Ntenyo yose abirinduka mu Kinyoro kwa Byakuza Cumu. Ngunda agakubita isuka hasi 2, ubwa 3 akazamura ifuni. Ngunda amara atya amasuka yose ntiyasiga n'imwe, abona guhingura. Nuko wa murima Ngunda ahinze Mirenge awoherezamo abatezi. Abatezi bakorera kubura hasi no kubura hejuru, barihata cyane ariko ubuhinge burabananira. Mirenge yabibonye ati uyu muntu waduhingiye atya nawe twe tumuhembe. Babaga ingumba kabombo, bashesha amafu, bavomesha amazi yo kuvuga imitsima, benga n'amayoga menshi, ndetse n'abaturanyi bazana amazimano. Inyama zimaze gushya n'imitsima imaze kuvugwa, bazana ibidasesa badendezaho inyama, bazana n'imbehe nyinshi zuzuye umufa, bakwiza ibibindi by'inzoga mu nzu yose. Amarobe y'imitsima bayuzuza ibyibo n'amakangara. Byose bamaze kubitunganya, bahamagara umukwe wabo ngo naza afungure. Bamaze kumuha amazi arakaraba, bamubisa mu nzu ararya. Muramu we abarira ko amaze kurya, amushyira amazi yo gukaraba. Ngunda amubonye aramubwira ati genda uzi ko iyi nka nyitonoye. Abahungu bayiriye bariye inka iryoshye. Kwa Mirenge bumvise iryo jambo barumirwa. Mirenge abwira umugore we ati dore umukwe wacu ntahatereye kandi yadukoreye. None tabaranyuzanye n'akari gasigaye umwongere n'izindi nzoga. Ngiye icyampa ngo yishuti rya none. Nuko Ngunda amushyira ukuguru ko ari gusigaye bamuzanira n'inzoga. Koko rero niho yari akigera mu mahina yo kurya. Agakaraga irobe ry'umutsima akariyongobeza. Imikarago y'umutsima ikabisikana n'intongo z'inyama n'umufu. Byose akabivundiranya akaroha mu nda. Ngunda akagira umuheha witwa Ruvunabataga. Yaba awukubise mu kibindi cy'inzoga akagisoma umusumwe akaba arakonoje. Nuko wamaze kurya asohoka yimyoza ngo ntacyo ariye. Nyamara ubwo yari ayiriye ingumba wenyine kandi bamuhaye n'ibibindi by'inzoga nabyo biguze inka, byose arabitsemba agenda bibogekeye mu ibondo rimwe. Nuko kwa sebukwe baramuherekeza arataha, basigara batangarira inda nini ya Ngunda.